Ariko bose n'abakwinyarira ubundi wowe. Yego sha, umunega. Wafashe ifoto. Cameraman, yego, cameraman. Narababwiye. Iri sérieux. Ngo yamuzanye Musanze, ngo arangije akamukura ubugome. Bihorere. Oya, abakize bana. Oya, bakize amani, bakize. Twari turi kumwe i Yego sha. Mwegure intebe bantu. Yego sha, kuna Mwegure hano, mwegure intebe, mwegure intebe, we mwegure intebe, mwegure intebe. Bora, twari turi kumwe. Mwegure intebe. Yakoze amakosa. None egure intebe bantu. Nkutara. Egure intebe. Abagore. Abakobwa mwataye umuco nk'iri bandi muri kurikira hirya. Ase bo bundi Tuze tuvugisha kuri, oya bo, reba ukuntu usa, ukuntu uri icyitegererezo mu bakobwa, ureba iri bandi ritaniborosa, uri kurikira hirya. Ibandi, uyu ni umuscammer, uyahibye. Oya, ni umuscammer. Hari ubuntu nawe ukamanuka kuriya. Sinakiriye he? Icyo nagushimiye kurusha ibindi. Ibyo. Ah, ibintu byo ni kandi. Ese. Oya, ariko se. Genda wambowe. Nonse bigenze gute? Aramuciriye. Yewe, turi Musanze, uzi ijambo yambwiye? Yambwiye ngo Nyamahondo ntabwo azijya yongera kumanaga. Ntabwo siteri nawe mbivugane ku mugaragaro, abantu babyumve. Kabarore. Uravuga se waramuremye? Buretse icyo urangira siteri. Waramuremye. Ah, buretse. Yego. Esiteri yerekana iyo bari ahandi hantu, yerekana uvuka mukunda kugira ngo mukure n'inyungu yagira ngo mwabivuge. Oya Bora, twari turi Urumva ako kantu? Twari kumwe na Bora, mubaze. Ntuzamagare hejuru. Ndakwemera. Bateranya abantu tukakwemera. Wowe Icara. No kugira ngo nemere uze kuyikuruzamo. Kugira ngo ubyemere, reka nicare hasi none. Yiyikuruzemo. Uraseka turebe. Yego, yikuruzemo kuko Iyanjye. ni iyawe. Ikado yanjye. Ikado yawe. N'igikandara gagasa, n'igikandara, n'iki gikandara ntuzabibashe. Inkinde yibye televiziyo. Ntabwo ni ndi umujurange. Oya, inde. Ni bu Sirivizo we ashobora kuba yarishyuye iki? Yamuhaye amafaranga menshi, ni ukuri twimana. Hano bakari mu 400 baguhaye. Nayo bampaye, ni amafaranga bampaye. 70. Muzaze mbereka inzobamo. Ntabwo ari kuraka wakoze iyo ndirimbo. Ni kuraka wayikoze. Si kuraka wayikoze. Tumuhamagare se. None niba kuraka yarayikoze indirimbo Tumuhamagare. igahitinga. Tumuhamagare. Ni kuraka. Hagati aho ngaho nkomeza mwibutsa ko iyi nzu uri kubona ari inzu nziza cyane, ihari kugira ngo wowe ugiye kuza mu Rwanda, uri mu kiruhuko, uvuye i Bwotamasimbi, uje mu gihe gitoya hano mu Rwanda, inzu ushobora kuza ukaruhukiramo ni iyi ngiyi. Nimero ni izi ngizi kuri screen yawe. Hanyuma byinshi bitandukanye ushobora guhamagara, ushobora kubandikira bakaguha details. Iyi nzu iri Kicukiro, hafi na Sports View. Kuri Sports View abantu benshi barahazi, ni ku muhanda. Iyi nzu iri hafi n'amaduka, iri hafi na buri kimwe cyose, kandi inzu nk'uko uri kuyibona ifite qualité. Reka tuze dukaze kureba X large uko yose ari sawa cyane uko bisanzwe kuri episode zacu. Hagati aho ngaho ibintu ni sawa cyane. Esther akaba ari hano ku mwanya w'umugabo we. Nta mugabo agira, ari ku mwanya we bwite. Ugira umugabo hehe? Bamubonye nicare hariya rya Esiteri ariko aragaragara, ntabwo ari nka dusa butagaragara. Ryabandi rigiye kuza. Shalom, shalom. Reba amarineti kabisa, ni meza. Noichi, noichi. Umusazi neza. Yari ameze nk'inkoko yari ameze nk'inkoko yiba amagi. Niba ya majanja y'inuza y'inkoko isake. Ntandagiye hanze yegereye. Ariya misatsi yari kubereye mwana wari wabaye. Nanjye ratarabonaga umutwe, umutwe wari warabaye na munini. So ni ukuvuga ngo rero aho yavuba ndashaka gushyiraho Ujya uvuga ngo so on. So on. Yego. Ndashaka gushyiraho teinture. Ehe, oya. Byaba ari byiza. Kirako y'umweru. Uzashyireho ku ruhande rumwe. Uzashyiramo ak'umweru. Ku ruhande rumwe nshyiremo hano umuhondo N'akaruje bro, n'umutuku na rouge. byose. Ni ukuri hasi no he kuko ushyizemo teinture byera n'imyenda n'inkweto yambara, ubwo uzashyiramo iz'umuhondo kuko ugira Nta musitari burya wambara, ntabwo uzabireba. Niyo mpamvu nawe ubona ushyiramo bya ruvakwaya, bya byahi by'inka, wagira ngo ni nk'iba bikanjakanya bya Nyabugogo. Arabuze ko umupira ari Ben wawunguriye. Kuvuga ngo uri muzima inde? Ben. Ariko aha uruva ko bankuburira we. Njye ni The Ben wawunguriye. Nawe iryo kote wambaye, Oya, ibyo nabo bose yakujyanye bajya neza baragufasha. Ikote ryavuye mu Burayi. Aje umunsi Manibu yapfuye muzahagera. Reka tubanze dushimire uriya Wirirwa mugira. basabira, babaye nka HCR yirirwa basabira ahantu hose. Umuntu nawe ari gutera ikiryo. Inde? Cyo kogera pe. Oya, njye Nyagasani. Umva nkubwire, nabiryaga ngira ngo nanjye mbahime. Nyamabono najya yubaha urugo rw'umuntu Noneho agezemo. Noheli Wabonaga ari mu rugo yarareba rw'umupfakazi umuntu ugeze ku buryo bwa mbere wigira ageze mu nzu wikorera ibintu yabaho. byose. Inde? Noheli. Aya ngo rwambara yageze mu nzu. Uzi nawe kureba. Oya, n'abaja bundi avuye mu kiderenga, niba ari muri sodoji, niba ari sodoji. Ariko rero Noheli imaze iminsi mubona iwawe. Cyane, no kuvuga ngo kandi no kujya ni gatitiba, ntabwo azaza n'irobo y'isukari, ni ukuza akarya imbuto gusa. Buriya N'ubundi ko mbirya ukabinyurira, naba nongeramo ibindi byiki? Oya. Ndabirya akabinyura. Urutwe n'umuntu wazanye ikarito y'amata, koko. Ibyo biramureba, yaje aje aguhonga content. Oya. Kandi njyewe ndi Nta brand. content nigeze muha. Njye ndi brand, I'm proud kuba di brand yigendera. Niba ndi brand yigendera. Uzarinda ugwa ruhago, uzarinda ugwa ruhago uri brand. Ni ryiza, bro. Iri kote narababwiye mwanga Ntabwo kumva. azarivamo. Namaze Azarivamo. kumenya rero. N'ibindi. Biriya bintu uri kuvuga ngo, biriya bintu bwirirwa kuvuga ngo warababwiye ngo ni wowe wabizanye, biriya bintu siwe ni Ni wowe Gaheza. wabizanye, Ni Gaheza Nyamabondo. wabizanye usobanura filime. Narababwiye Ninde? mwagapfa. Gaheza umwe usobanura amafilime. Ah, ibyo tubyihore. None se nawe yabyumvise kuri wowe? Nawe bigumane. Ah, nawe yabyumvise kuri Nawe wowe. nabiguma. None kugira ngo wemere. Uyu ni ukuvuga ngo Byari n'ijambo natangije de Free Madrid. Pfukama hasi Ngeze mu musenge. gihugu- agahambi. Pfukama hasi Usengera bene musenge. wanyu. Pfukama hasi Nawe- musenge. nawe ako niwe wakaza. Pfukama hasi musenge. Katumye bamuha n'ikoti. Ni iryo ariko karagiye. Gatitiba yaje. Nguwo. Oya, pfukama hasi musenge. Uriya nawe Gaheza ahubwo. Urumva iryo koti ni irya biyesana. Ariko rikoze mu ruhu rwiza rwose. Cyo kuza akamubwira nuko Nohera ajagarara, hari ikintu Nohera avuga, ajya avuga ngo nk'ikintu ngo Imana igukorere iki kintu, ahubwo nuko abivuga ari mu kajagari. Cyane. Ariko icyo kintu urakibona. Biba bihuriranye, none kubera ko uzakora ubukwe atari ko uzabukora. Azabukora. Nuko Azabukora. Iryari buriya rero. Ibintu bitatu: nta muntu upfa adasebye, nta n'umuntu upfa atagize ute. Oh, atabayeho neza. Iyo ikintu nemera cyo, waba uri umukire, waba uri umukene, gutekereza kimwe. Oya, ntabwo mutekereza kimwe. Kugira ngo urabyemera, umusonga w'umuntu wo ku igare si umusonga w'umuntu uri muri V8. Ibyo byihorere. Ibyo ni ibintu Naza kuba uri muri V8 ugenda wivugisha, n'undi atwaye igare arimo aragenda yivugisha, urumva Yaba atari ari kimwe. imyaka iranjyanye Najya mu ndi imbere modoka y'Imana. nivugisha ndi mu modoka. Nguki? Nakwivugisha ndi mu modoka. Niko ese Uzi byagenze ko gute? hari Ndabona ryaremye abasazi. Mota ko ryaremye abasazi, muje kureba umusitari wa mbere ku isi, Diamond, Prophète Noheli Byukura bagirana. Muze mupfukame hano mbasengere. Cyokoza sha, ndakubeshya, noneho nibwo bwa mbere mpaye ufite umukobwa mwiza atari umuboyi. Uriya mukobwa mwari kumwe si icyuki? Eh, ni bwiza pe. Ni mwiza. Uriya mukobwa ni Ahubwo ikibazo- ni indirimbo yanjye twe tugiye gushutinga vuba, muramubona arimo araza. Ahubwo se indirimbo zawe uzi ko ubijya amashuri? Kandi akoresha telefone ye. Ni telefone se? Oya, ntabwo ari telefone. None ko twari mukameramani yarari. Wa wundi babana. None se wauploadinga iyihe resolution wowe? Erogen. Resolution. Ni ukuvuga ngo njyewe MP4. Oya. Ifite resolution ya kangahe? 5 kuri Biba ngo 7. wenda ngo niba ari 2 4K niyo igira ishusho rya Twauploadinga se ni MP M ni 2K. Eh. Muzabimeze bite? Mbwira resolution upload ya kangahe? Resolution ni nka na 35. 35. Ni 2. 2. Mu 1200 niho nauploadingira. Ni ukuvuga ngo iyo ndirimbo igiye kujya hanze, uriya azi kubyina yantunguye. Oya, urumva nkubwire. Ukoresha iyihe software se wediting? Oya, njye weditinga se ko umukameramani ari wowe? Akoresha iyihe software? Akoresha tripod. Mubura wowe kubona ushyira mu tripod se kariya bateye hariya. Na kamera. Wowe ubona beditinga bagashyiraho. Njya ameza video akuva. Asa ni ukuvuga ngo none ubu utanongera kujya gusura video, zaze ngutize inkweto yamaze kumera nk'irangamuntu wayikoranye indirimbo ya mbere. Bizagera aho ngaho noneho ukajya wauploadinga bakanga, baguha copyright. Bakajya babona. Inkweto se? Bakavuga Erega inkweto irarenze, man. Njye niyo nkweto niguriye, niyo mpamvu nkunda kuyambara. Niyo nkweto niguriye, mambura 100 ryanjye, njya mu mujyi, ndavuga nti Ntabwo ari 100. Nta nubwo yagurisha. Ntabwo ari 100. Ni nka 40 iyo nkweto. Mirongo ingahe? Oya, igura 50. Wowe ubona wambara ibintu utoraguye byose, niyo bagenda bazunguza bya make. Iyo nkweto ni Make. 40. Kahora mbura. Ubu twagira ese te narakubonye rero urimo guseza i Musanze, uriya mugabo ucezanyaga ninde? Kandi nuzova rero wari wakujyanye. Oya nyine, uriya nuza arambwiye ngende nyine, hajya babyita kugira uti Guhostinga. Oya. Ko dance. Gutwara n'umuntu babyita ngo iki? Njye nari kujyana na Couple, n'undi couple, nari couple. kujyana na n'undi w'umumama w'umukongomani wari uri kuririmba igifaransa. Aha. Igifaransa. Français. Tout est changé, tout None est se nk'ubu folie. ngubu ko Si les kugira simples, si les gutukamanukana na champa. nzovu izo za Musanze, Ni ubu ntabwo kari agira. kari akazi. Oya, none se mbabara Kari akazi umbwire. pe. Urabona kuva twareka ijambo rya manajya n'iki n'iki, nzovu urabona ko yahise kwiyegereza cyane, kuko kuri njyewe urumva nyine yaratsinze igitego. Urabyumva neza. None ni ukuvuga ngo iyo ugiye ukabyinisha abandi bagabo, nzovu yicara arareba nka madweda. Atekereza iki? Oya, nuza yarambwiye ngo tujyane kuri Kandi rero wabyihirinze ibyo bintu. Nuza man, uriya mukobwa Boro. Yambwiye ati tujyane, ndabyinisha uyu muhungu, nawe urabyinisha uriya. Muzi gusunda we na None se jyewe rwose ukuntu wabyinnye Ariko n'iki se na n'iki. Bora musigaye mwana nawe musigaye mumubwira. Oya, byo Bora nawe yinjiye mu Oya, ikipe. we yaragiye ngazi ko nuza mujyana. Ariko uzi ko Bora kurusha uburaya? Ibyo n'imbere y'Imana akurusha uburaya Ariko bora. nawe ntukite umuntu inda utarararanye. Oya, uzi impamvu nohe? Utaramuraye. Nohe, kuko nkubaze, mbwira ahantu wari wajya bora ntiwamusange muri turiya tubari twa Vuga ngo bora. Kandi nta kintu agira. Waba ngo bora ni nkunda rubyino, akunda Avuga gutya ariko utubyiniro. ntumubu. Oya, ndabivuze niyo. Bora we twagiye azi ko Ndabivuze, mwabonye ukuntu mubyina mubyinisha akabuno. Bora akunda akabyiniro. Uri kumva? None se No, wa wundi wa mugore wa nzovu, wa mugore wundi wari ngo Jojo. Jojo. Jojo wa Gita. Wo byagenze Uwo bite? niwe bazanye nyuma. Yazanye nande? Undi aravuga ati kwa uriya MC twe twajyanye yari Ariko Jita yavuze. asize ari umusitari. Noye, Karame. biriya bintu byo kujya kwa Nyambondo ukarya ariko ukubwira urye akubwira. Wabonye ukuntu andira agasamake? Oya, none se ukarya. Arya umubwira cyawe. Oya, ni ukuvuga ngo ukuntu wajyaga nagaruka guteka, ariko abakize imvange, abageze ahantu hari ibiryo byiza. Akoresha ujye ubikubitira. Akarya Uzi ikintu umaze utubuto. kubona? Uba muremure bakakuvuga, waba mugufi bakakuvuga, waba umuntu umeze ute bakakuvuga. Wabyibuha bakavuga Ntacyo ibinini. wakora ngo unezeze abantu. Impamvu mbirya ukancunaguza nkabirya nuko namaze kumenya ko n'ubundi niyo ntabiriye. Bano bakobesha bakunda imbuto, kandi bazi ukuntu izi mbuto zihenda. Imbuto zirahenda. Ariko nawe uzigura Nyabugogo, kandi Nyabugogo ngo zigura make. Njyewe imbuto zigura Nyabugogo. Niho zigura Nyababo, ni mu cyaha vuga handi ku midandiko. Wanyagira ko iziriya mbuto naziguze. Ziriya mbuto ntabwo Ku ibagiro rya poroso Uzikora ziguze hamwe? baba bazitambitse, niho Nyababo agira akagura imirungo. Bakigwa uzi ko ziriya mbuto naziguze hano twamwe ku Gisozi. Oya, jyana. Hano bamwe wagiye kunyereka. Nyamabo, None nta se bushobozi kuzigura? ufite bwo kujya kwigurira imbuto muri Nakomati cyangwa muri alimentation. Nta imbuto zose ziba zigura kimwe. Wowe uragenda ukajya ahandi Nyabugogo batandika umudandiko aba ari Ntabwo serivisi. imbuto ziriya mwene nka ziriya ntabwo ziriya ari izo Mureke uyu nguyu uriko. Oya, Wabonye umuneke ukuntu uba umeze? Uri guca ubunobere. Oya, wabonye ukuntu umuneke uba umeze? Wabonye ukuntu umuneke uba umeze? Cyakora umuneke aba ari sawa. None se wabonye ironji, ikinyomoro? Oya, ikintu kimaze ni ukuntu mukunda imbuto, kandi ukuntu imbuto zihenda. Burya ukunze ubugari. None se imbuto nawe ukunda kurya ni izihe cyane? None oya, byari ipfa kuba gusa ari imbuto. Namuteretse imbere hari urugero runini rw'umweru rwuzuye, atangira kuruguguna umugore. Noye, ubundi iyo umuntu agiye kurya imbuto ahera ku zihe? Wenda tuvuge ufite umuneke, ufite watermelon, ufite amatunda, ufite imbuto zose. Iyo ugiye kurya imbuto uhera ku zihe? Uhita uhera kuri watermelon, ukayibaga ukayirya, ugahita winjira ku matunda ukayasekura, ugahita winjira ku muneke ukawikuza. Ikinyomoro. Uzi ko buriya niyo waba udakora siporo, niyo waba utagira gute, kurya imbuto, buriya imbuto zifite ibintu byinshi ziyungurura mu mubiri. Niba nanone rimwe na rimwe ugafata agatangawize, tangawizi urayibona, ukayihekenya yonyine, ukagira none ugafata tungurusumu ugafata nk'ebyiri, ariko ziryana mu matwi. Oya, niba wafata tungurusumu ugafata n'indimu ukabicanirana Eba. ukanywa ari amazi. Warangiza ugahita wiyura. Biravura. Ukarya nka tungurusumu zingahe se ubwo ngubwo? Yes, ubu ngubu ngiye nka Nyamuhondo wicaye kuri Extra, umusesenguzi wabigize umwuga. Nabwo ko Arsenal itatwara igikombe gifite umutoza bita Arteta, mungira umusazi, ariko manje kwereka ibyo mbabwira babe ari ukuri. None se ni Arteta wabiteye? Ni ukuvuga ngo Arteta Ubundi agira wowe ubwoba. umuntu wanarize umupira byapfiriye he? Ni ukuvuga ngo mva ngusobanurire ikintu cya mbere cye, Arteta afata abakinnyi Igice cya mbere akabagerekeranya. bagikinnye neza. Ni ukuvuga ngo Arteta agira ubwoba. Wabonye ko igice cya mbere Kandi bagikinnye neza. ariko uzi ko buri utagira umupira maniburu, uzi ko Arsenal itagifite ubushobozi bwo gutera pasi eshanu. Kubera bipfira he? Bipfira ku mutoza ugira ubwoba, ushaka gukina nka kumwe kwa Mourinho yajya gufunga bisi, noneho ugasanga nka Man City, ni ukuvuga ngo buriya ireba igikombe hariya yakumena n'amaso. Oya, ariko si no gukomera amaso. Man City yakinanye na bariya, kuko igice cya mbere wabonaga ko Arsenal isa nkaho byibura. Nyine niko umupira umeze nyine, umupira bari Noneho parallel. byageze aho ngaho rwose ubona Arsenal igiye inyuma, wa mugani we, igiye gufunga. Reka nkwereke nk'urugero rwa hafi. Wagize ngo Arsenal ihuye na Liverpool cyangwa na Tottenham kuri finale iyo ari yo yose yatwara igikombe? Ni ikibazo gikomeye. Kuvuga ngo Arsenal ibishaka imipira ibikipe bikina bihubaduka, wabyumvise? Ariko iyo nka Man City iri Ikintu gukina cyo bita mécanique. umupira byegeranye n'indi kipe, urayibura. Nohe, ntabwo uzi. Arsenal ikina mécanique. Nibyo rero nababwiraga mbasesengura, mbabwira ngo Arsenal, Arteta igihe kirimo Arsenal. Icyo kidake nkahita ngifomoza. Urumva, so ni uko nguko. Hagati aho ngaho rero, muzehe Muzehe wa hehe? Nzovu, Inturi. muzehe Nta musaza umusaza umurimo. wiyubashye cyane. Wa hehe? Umusaza. Nese wowe uriyubaha? Warabyaye, uravuga ngo njye wazinze umwana wawe, ahubwo niwe wamuzinze. Twaramubyaye. Reka, waramubyaye. Ariko bavuga, Minisiteri y'Ubuzima ivuga iti umwana yonka 1000. Wambobo we, wafashe umugore wawe urimo kugotomera. Amaje koga iminsi 7. Ni ukuvuga ngo ndi kubona Noheli inyuma yawe ari kugira gutya. Agira gute? Arimo arareba akabona ni bande bari kumwe, nta muntu. Ntabwo twaba turi bandi. Nyamabondo. Wamunywa wagisiga. Wowe uri umusikama, bagufunze i Nyarugenge, uri umusikama, uri umujura. Nyiranzu wubatse Kayonza ni amafaranga wibye. Rasa, Sibyo? rasa. Ni amafaranga wibye wampobowe. Uraze. Sibyo? Twanga wadutanze muri iki kibuga ku ma YouTube channel. Mwarananze. Oya. Ariko nta kintu mugira. Ari amafaranga nta wowe se afite utunga nde? Kubita ariko Usibye arababaza. abo utunze Nta na niba telefone abandi- ugira.